mukobwa mumujyanye he? Uyu mukobwa mumujyanye he? Uyu ni mushiki wacu. Mushiki wanyu? Yee, ni mushiki wacu. Usa urarebye usanga abakobwa wanyu nago mbaza. Uzi no kwa mama wacu. Kwa mama wanyu sona ngo mazi. Wa wundi wa wundi utuye za. Cyangwa mugiye gukata. Ese nago mugiye umuntu. Kata wapire. Nase nago muzi. Umuntu se kuri papa. None se bo nago muzi. Nase bo natapfuye. Eka reka urabona rire maze agiye no kwa. Ubwo katugiye. Wi waretse kudutinza saho. Nago rekuntu. Oya baretse kudutinza tuzakubwira. Shaje waba wiretse mwana. Waba wiretse wa cyo reka twigende reka twigendere. Umuntu cyepe igeza karaya kugira ngo ageze ngo tujye guce. Eh umuragenda. Nago tujye guce mbahumura. I'm going to go to the house. Tubikore. Tubikore?